Reka mbasuhuze mwese mukomeje gukurikira Inyarwanda TV. Hano turi ku rukiko rw'ibanze rwa Nyarugenge, ahari kubera urubanza rwa ikishaka Davis Dina Ngabo Rishari, uzwi ku izina rya Kevin Kade ndetse na Habimana Thierry. Urubanza rwatangiye abaregwa bose bahakana ibyaha bashinjwa. Mu kwiregura kwabo bavuze ko Davis D yavuze ko ibyo bintu ntahuriye nabyo ndetse atabizi, ahubwo asaba urukiko kubarenganura ndetse bakabasha gufungurwa. Urubanza rwatangiye harimo aba baregwa bose uko ari batatu ndetse n'ababunganira mu mategeko. Davis D yarafite umwunganira mu mategeko ndetse na ikishaka David ndetse na Ngabo na Habimana Thierry ndetse na Ngabo Rishari bafite ubunganira mu mategeko. Ni urubanza rwari rwitabiriwe n'abantu benshi cyane bari baje kureba aba baregwa bose ndetse n'abandi batandukanye bano ba ikishaka David ndetse na Habimana Thierry bahakanye ibyaha, aho umushinjacyaha yavugaga ko we yabasabye iminsi 30 y'agateganyo. Bavuga ko kuri iyo minsi 30 bireguye, bavuga ko bagomba gufungurwa kubera ko bafite imyirondorizwa ndetse bagatanga n'ingwate kubera ko bafite imyirondorizwi n'izo ngwate kugira ngo ubutabera nyine bubone ko bakiteguye gutoroka byizewe ibyabo cyangwa se abo basore cyangwa se abo bahanzi bizewe. Nyuma y'iminsi irenga 21 umuhanzi w'icyamamare kishaka David uzwi nka Davis D na mugenzi we Richard Ngabo uzwi nka Kevin Kade bashyikirijwe ubushinjacyaha ku cyaha n'ubundi bakurikiranye cyo gusambanya umwana w'umukobwa uri munsi y'imyaka 18. Ku itariki 5 Gicurasi twababwiye inkuru yuko Davis D na Kevin Kade hamwe na Habimana Thierry bari kwitaba urukiko rw'ibanze rwa Nyarugenge kwifungwa n'ifungurwa ry'agateganyo. Icyo gihe urubanza rwarasubitswe bitewe n'uko Kevin Kade na Habimana batari bafite ubunganira mu rukiko. Ku mpamvu za Davis D we yavuze ko dosiye ye yagishijwe muri sisitemu ikererewe, bityo ntibabasha kuyiga bikwiriye. Rero tariki 12 Gicurasi ni umunsi wari utegerejwe ko aba bahanzi n'ubundi Davis D na Kevin Kade hamwe na Thierry basubira mu rukiko rw'ibanze rwa Nyarugenge ku nshuro ya kabiri. Umushinjacyaha yabasabiye iminsi 30 y'agateganyo kugira ngo dosiye yabo ikomeze inonosorwe ndetse bibere ngo n'urugero abandi, niko yasobanuye. Hanyuma mu kwiregura kwa Davis D yavuze ko ibyo binatabizi, ari naho baheragaho basaba ko barekurwa bakaburana bari hanze bagatangwa n'ingwate. N'urubanza n'ubundi rwari rurimo abantu benshi cyane barwitabiriye. Urebeye mu imbere mu cyumba kiburanisha hari harimo abantu benshi, urebeye no hanze hari hari abantu benshi baje kureba urwo rubanza. Mubona bashije kubona mu bazwi, hari harimo papa wa Davis birumvikana kuza gukurikirana umuhungu we, ni ibintu byumvikana. Hari hari kandi mama wa Kevin Kade birumvikana nawe kuza gukurikira umuhungu we, uburyo yiregura n'uburyo aburana. Bari bahari bose bategerejanyije amatsiko abahungu babo, cyane ko bari bavuye mu modoka ya indi batwara ya ribu ibageza hariya ku rubanza ku rukiko rw'ibanze rwa Nyarugenge aho bari kuburanira n'ubundi. Bari bategerejanye matiko aho n'ubundi bavuyemo binjira mu rukiko mu cyumba kiburanisha aho bari buburanire. Hari hari kandi bagenzi Bernard
birumvikana nk'umwe mu barebera inyungu z'abari abahanzi nk'umujyanama wabo yarahabaye nawe waje gukurikirana urubanza yarahari yaraje kureba uko abasore be bameze uko baburana twanabashije kugirana ikiganiro bose uko bari bahari ariko mu kizere cyaho nuko bizeye ko ubutabera bugomba gukora akazi kabwo kandi bugakoresha ukuri kubera ko abasore babo ngo baraburengana cyane nuko baganirizaga itangazamakuru bishimye bavuga ko abasore babo kuko bagomba kubera ko ibimenyetso byose bifatika birahari byerekana ko abasore babo yaba Davis D ndetse na Kevin Kade barengana hari kandi murumuna wa wa Davis D yarahari abantu benshi batandukanye rubanza ruraba umushinja cyatangira abashinja nkuko bisanzwe barababuranye bose ku mpande zitandukanye ariko mu kwiregura bireguye ko bose bahakanye icyaha ndetse muri rusange Davis D kubwe avuga ko icyaha kitamuhama cyangwa se batakomeza gufungwa kubera ko ibyo bintu ntahuri nabyo nta naho abizi ku kugendanye no gufungwa iminsi 30 ubunganira Davis D yavuze ko nta mpamvu hari yo gufunga abahanzi iminsi 30 ahubwo hari ingwate n'imbabatize ko bizi ko batoroka cyangwa se batoroka ubutabera hari ingwate ndetse banafite imyirondoruzwe no kuri bose niko bagiye bisobanura nk'uko twagiye tubivuga muri icyo kiganiro ndetse no mu nkuru zacu tugenda ducisha ku inyarwanda.com ushobora gusura website yacu ukabasha gusoma inkuru zose zitandukanye z'ukuntu urubanza rwagenze abamaze kumva imyanzuro y'umushinjacyaha n'imyanzuro y'abashinjwa uko ari batatu umucamanza yafashe ijambo ndetse abari kumwe n'umwanditsi we hafa aho ngaho umucamanza nk'umwe ubuyoboye urukiko ubuyoboye ibera mu rukiko abari we perezida w'urukiko muri ako kanya yashize akadomo kwiburana hanyuma yanzura ko imyanzuro y'urukiko izaba kuri uyu wa gatanu ubwo ni ku itariki 14 Gicurasi umwaka w'2021 ku isaha y'isa 8 ubwo abari aho bose iyo saha bayanditse kubera ko by'umwihariko babaje gukurikirana abana babo hari babaje gukurikirana inshuti zabo abavandimwe bagenzi babo bose bari bahari baje kumva urubanza ndetse iyo tariki kuri yo kuri wa gatanu ku itariki 14 Gicurasi ndizera neza nk'uko nababonye bari bahari ari benshi ko bazaba hari baje gukurikirana urubanza isomwa ry'imyanzuro yavuyemo mu rubanza rwa Davis D ndetse na Kevin Kade na mugenzi wabo Habimana Siri barigwa bashinjwa gusambanya umwana ndetse n'icyaha cy'ubufatanye cyaha mu gusambanya umwana utaruzuza imyaka.